Sohoka, gira vuba, hasi, ryama, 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 ryama. Ryama se. Ntutume Kandi mvuga ibintu byinshi. nakugizemo Ryama. kandi. Ndavuze ngo ryama, manuka. Ariko mukama, reka tujye turavugisha ukuri kw'Imana ihoraho. Nta n'isoni n'ukuntu ureshya gutyo. Ryama. Ndesha si ndesha. Mana we, ndanyuta. Ne, oya, Ntutume nkora ikintu mukama kibi cyangwa ushaka gatuma ngukorera nabi. Ubu koko tuzajya turahora muri uru nguru koko? Ndavuze njye ngo rya, uri gutongana nanjye. Uzi ikintu Oya, njya kukuziza? ntaho turi Uzi ikintu gutongana. njya kukuziza? Ntaho turi gutongana. Manuka hasi rero. Dore namanutse. Ryama, ubikinde, ubikinde, ntutume nkora ikintu kibi, ntutume intoki zanjye zigukora, kuko niziramuka zigukora ndakukora. Ngaho nyine mva, reka tumanze tuganire, mukama. Ubu ngubu ari njyewe ndi kukubwira ngo ryama hano hasi. Mfite inkoni mu biganza byanje, wahajyama? Oya, tuje turavugisha ukuri. Ndavuze Umuntu ngo umuntu ryama. ni nkunda. Ndavuze ngo ryama. Uzi njya kuguhora iki? Ryama, ryama, ntutume mvuga nabi, ntutume ngukozaho ibiganza byanjye, kuko nigukozaho ibiganza byanjye ndakuniga, nakukura amaso. Nkubwire wenda. Kabwirwa inkuru mbi. Yego. Ushaka kumbwira iki? Ntabiriye. Nicyo urakizira. Nyine, Nicyo urakizira. umva nkubwire. Ryama, ryama, ndanyubutumwa, ngiye kugukubita. No. Ngiye kugukubita ku buryo n'amashereka wotse uheruka konka kuri nyoko aragaruka. Ryama, ryama, ndaranyubutumwa. Ndanyubutumwa. Mukama, umva tuvugishe ukuri. Ndanyubutumwa. Ukuri kw'Imana ihoraho. Ndaranyubutumwa. Ushaka guhangana nanjye? Hangana Oya, nanjye. ntaho dushaka guhangana. Ndavuga ryama. Ntaho dushaka Ukaza guhangana. kuvugisha amagambo Ntaho menshi. dushaka guhangana. Ubikinda, ndanyubutumwa. Uzi ikintu ngiye kuguhora? Ariko Shanta, wakiyemeje tu. Atiyemeza. Ko wazindutse ra? Ariko si Imana yanjye, ari njye nawe nindageze hano mbere. Njyewe wahageze mbere. Ariko ewe, amafaranga ni mabi, ntacyo tuzadukoresha, ahubwo ndabikubwiye. Gusa ubundi ninde wakwemera umeze gutya? Ninde wanyemera? Ahubwo se abanyemera bose wababara. Niyo mpamvu wiyemeje kuntwarira abakiriya. Ahubwo wowe niyo mpamvu yambitse ubusa. Reka nkubwire ngo nakubwize ukuri, Shanta, kuri korode we nzahita nanakujwigiza, nanakuniga. Umva nkubwire, ntuzajya Ibyo se uri uramenyera. kubibwirana? Umva, ndi mwiza, ujya urandeba. Ariko bwiza, ariko kunyumva ubu neza. yabwiza se ufite? Ujya urandeba untinye. Ahubwo ubanza unarogaga. Ni igihe. Yego, ikigukubitira ku buryo n'undi mutaruza hose muzajya murahurira, uzajya kibererekera kigatandukana. Utambesheye mwana wa Hanyuma, mama. Mariza, mwari muri gupanga iki? Ariko Mana ishobora. Mariza, mwari muri gupanga iki? Mwari muri gupanga iki? Uzi niyo mbeshera ikindi koko? Oya, tuje turavuga. None ushatse kuvuga ko ndumubeshyi, amasange yawe yarebye nabi? Kumanze wumve. Narayutuda. Nyine umva, nyine banza wumve. Irahura n'igihorihori. Kubizi Iki? neza, kubizi neza ko uri umugore wawe. Kagorama ibirenge, narayutuda. Umugore wawe waretse ukajya gusambana ahandi, waretse ukajya gusambana ahandi. Uyobewe ko kaguye koko? Nta kintu ntishobora koko. Karaguye, yari ari kukuguyaguya, gukorakora, waguye nawe ngo wahengamye. Nyumvira, ni ukuri kw'Imana. Ibyo bituza wereje se birimo iki? Birimo iki ra? Ibituza uri kureba nsa nawe? Ahubwo si njye mpuriye hehe nawe? Wowe wigize nk'inyama y'inyoni, urabona ngiye nsa nawe? Soni Korode, hajya wivugishijwe ngo Korode, ngo mbese ngo nzamutware. Nakubwiye ngo ntihongeye kuvuga izina Korode, Shanta. Abakujyaho bose arabazi sheri. Mbabarira. Arabazi, arabazi. Arabazi. Kandi Yababwiye nande? nakubwiye ngo Kariya ndacyari kakanwa mushya. kawe katagira Nakubwiye ngo intuza, ndacyari katagira mushya. feri, ubwo Nta kabivuze. n'urusoni. Ubere bwaguye Bunwa bubi gusa. bw'imikara. Nta n'urusoni. Ariko ubwo wibonyemo iki ubundi? Ahubwo se wabibonyemo iki? Ku buryo ureba nanjye ukandeba, ukabona njye nawe duhuye. Ewe, ndakubwiye ngo tuza wirebere, wirebere umukino. Njye nawe tugiye guhangana. Hari ikibazo se? Niba ushaka guhangana, uze duhangane. Hariya hantu sinawe. Iki? Nyine umva Komeza nkubwire. kurabika imihunda. Ngaho ntaho ndongera kuyihemera. Vuga. Ntaho Vumvura. ndongera kuyihemera. Ruka, ndaranyubuta, ruka. Ntaho ndongera. Wari uri gukora iki? None uyobewe ko yari ari kunguyaguya ngo arebe niba gawe? Umva nkubwire, Shanta, ndakwiyana. Nanjye ndakwiyamye muko, uri kunyumva neza? Ndakwiyamye. Ya Nta misazi wacinziwe. Inshinzi ni wowe, inshinzi ni bene wanyu, nta Kashingwamo soni. ibiti, uri kubwirane ngo ni inshinzi. Wowe hari undi se ushinze aho ngaho? Aka kantu k'umunwa mubi kambabarira koko. Umva nkubwire, windiraho amabyi, nta kuntu nari nabayeho mu buzima bubi, uranyumva neza? Papa yarantaye, nurangiza ngo uze kumpagarara hejuru uri kundiraho amabyi. Burya nawe kuko wavuye mu rugo kubera ibyo se? Nabayeho mu buzima bubi, uri kuza uri kumbwira ubusa, uri kumbwira ubusa ngo ndi umwana, ngo ndacyari muto, naje muri ibi bintu. Nose urabona ntaraje gushaka amafaranga ntunga? Yewe, reka ubantware kuko nawe ntaganda ufite. Harya iswa nawe yarakwirukanye. Haguruka, ariko ntabwo Karahagurutse, daranyubuta. Ikahagurutse. Karahagurutse kuko waje ubusa, wabaye butose, waje butose. Aya, sha. Mbabara, Wimbeshera. ryama. Wimbeshera. Ryama, ubikinda, ubikinda. Gira vuba. Ryama, ryama, komeza ku daranyubuta. Kingura, njye mbabara, ukingura kuko ningufata ndakwereka. Urumamyeho, urumamyeho, uretse ndaje nkwereke nguhe nyoko. Ijosi koko, tegera yifata insiga inyuma y'urugi koko. Ariko n'inzu ni iyanjye. Ni iyanjye kujya bameze hanze bigeze aha ngaho. Niko sha. Bite byawe? Ni byiza. Ubu nta so kugira ngo ugende ufunguje n'urufunguzo, uzi ko ndaza nkahera hanze. Ariko ntabwo nzi kuri wituze. Ariko goda uzi ubuzima nabayemo, nabaye mu buzima bubi. Papa yarantaye, agenda yinywera inzoga yigira mu bandi bagore. Sindayigaya sha. Iki? Sinda? Ugize ngo iki ngo Shanta? Godambabari. Uvuka he Shanta? Nyine ndakubajije uvuka nsubiza. Mvuka he? Ntago mvuka ya ruguru se mu Kanyima. Muka? Mu Kanyima. Nyoko ninde? Nayitura iki? Mutuye hagana he? Shambabari. Ni umudugudu wa Kanyima nyine niwe dutuyemo. Ahubwo uri kuza uri kumbwira nabi ngo iswaresha ate ameze ate Shanta? Mbabarira wimbaza byinshi nakubwiye izina rye. Nta nubwo mbizi niba muziranye, ntabwo nzi niba umuzi. Wimbaza byinshi mbabarira goda. Nyine mbwira iryo zina nge hari ahantu ndizi. Nsubiza. Iswa aresha ate asate? Nibyo ndi kukubaza. Ni umugabo muremure w'igikara. Akunda kwinywera inzoga. Muremure w'igikara. Irindi zina swe yitwa nde? Goda ko namukubwiye ushaka kumenya nyine nsubiza irindi zina iswe yitwa nde? Kuko uri kumumbaza cyane. Santa nsubiza. Nsubiza. Iswe yitwa nde irindi zina? Sindayigaya Karekezi ariko. Bivuze ko ngewe nawe tugira ikintu dupfana. Ngo? Uvuze ngo iki Goda? Ariko kuko inyana ni nyamweru ko. Nge nawe dushwanira abagabo data ari umwe. Niko. Suri kudasubira iwanyu uzavanga ryari? Ubizi ko mama wanjye aba hano kandi nta wundi mubyeyi mfite. Ariko ubundi nabigenza. Hari ikibazo umara nibaza. Ufite imyaka ingana? Imyaka 14. 14. Bivuze ngo nyoko twabanye yarakubeja yarabimpisha. Yego. Ntabwo mbizi. Haya nyoshko. Cyo funga tugira vano nga. Cyarawe. Icucu. Urabona ariko naza arambona. Ye mukobwa. None ibyo wambaye ni ibiki? Nyagasani. Mari. Uri kuzirika amabuno ukabunuza ukumva uraje agenda mu muhanda. Urabona ntambaye neza nk'iki. Mwana wanje uburanyura he koko nago mabuno ganamye. Si unambaye ubusa? Nta n'isoni. Ndanye ujya unira kukubwira nabi pe kuko umunsi nagushyikiriye. Mana igira neza. Ubu noneho ubwo ni umupira yawukoze ibiki bahu. Gira. Gahunda bira mu izina ry'Imana. Ndaranye buto. Ngerageza gutuma aya mazi. None kuri kugamena uri kugira ngo bigende bite? Ndaranye buto. Jana nagutumye amazi mu basi giya vuba. Ihute. Kandi iki gikombe ugize gutya. Ndanye buto. Urye uyu munsi ndumva ninjye nawe Mana igira neza. Se narashatse. Ndanye buto. Uri kubibwira nde? Nijoro wayitumbikaga nkubwira ngo iki? Ngo mbwira meze neza gutya cyane. Mwana wanje wangiriye imbabazi ntunyanike kwa kagasozi ngo ndi nyina w'umukobwa ugendaga yabunuye. Nkubaze ubaye iki? Ndakibaye mwana wa. Mbese kuba ngiye gutya ukuntu bimeze. Reba ukuntu amabuno gifoye. Ubu se umusozi guracanye. Mwana wanje wagiye urambabarira. Ubu kwa kagasozi ngo rwamenyo. Reka nkubwire nta rwamenyo nta nkuba. Nta gitangaje. Mana ishobora byose kavu. Ibyo ntago bindeba nshaka amazi mu base n'isabune. Uri kunyumva neza? Ndanye buto. Ndashaka kuzakwica ubundi nkajya kukwirega. Ese ubundi wanyiyicira ko ndi kubona aribyo byanaba byiza kurushaho. Urizi ukuntu bicumuza kukubona imbere yanjye. Usigaye unabikora gutyo uri urutwe ururaritse hirya. Oya. Ushobora kunshinyikira nkarandura amazi atandatu wangunzu ko kimeze. Gira vuba. Kandi ujye unira kuguhamagara kenshi. Ngo uhamagare kabiri wangezeho. Gira vuba. Ngaho ndebera. Uhora ure nakubwiye igice. Gira vuba. Gira vuba. Waza neza. Sinakubwiye woza igice ndanyu turajya. Aha mwaramutse. Mwaramutse. Mwaramutse mukamana. Ubuse woje gukora iki kandi uzindukira mu rugo rw'abantu? Kuri kunyuka inabi Imana kugize nte? Umva reka nkubwire nyama. Mu bantu utekereza, mu bantu unakinisha. Mukamana ntimukajye mumukinisha. Uriya mukobwa ugenda umwihanangiza, umwihanangiza. Ibi byose umugabo wanjye ari gukora hano hejuru y'umukobwa wawe. Wamufungirana, wamutaba hehe simushaka. Ariko mukamana. Simushaka. Ugiraga ngo iki kurya mu nguti y'abandi nta nguti y'abambaye? Ntacyo bambariyeho. Ndagira nkubwire ngo Iki ubwire gihe umukobwa wawe kuri tugezemo. ndaranye ubutumwa, ubwire acire birago. Iki gihe tugezemo emera gusaranganya cyangwa urwara umutima bikurangirana. Ariko mukama. Mukama ni iki? Ukomeje kwandagaza umukobwa wanje umusiga isura afite. Mbese ubwo ubonye umukobwa hari ikigirwamana bajya gutaka birirwa bahoza mu kanwa. Ariko ko nduzi ufuhira umugabo wawe, wagiye uramuzirika cyangwa ugashiraho ikigufura, ariko ukareka abana b'abandi ntubasiga isura batambaye. Ugira nkwereke ko nta sura mbi njya mwambika. Ibintu nzamukorera niwe uzabyirengere nyirama. Icyo nzi cyo nuko umukobwa wanje yitondaga, ahubwo niwe ushaka kumuharabira. Iriya nkozi y'ibibi Cyokora- hariya niyo yitonda. Ibyo reka nkubwire. Niyo yitonda. Reka tubyihorere. Uzakora icyo ushaka Ubutumwa n'umufata. nakubwira umushyira, umubwire kuri ndaranye ubutumwa mukamana birarura. Ariko Acira buracira. Buriya ndaranye ubutumwa. Ubu ubona ari umwana. Ibyo akora Ari wowe arabizi, bari gushorana ni umwana. Ni umwana. Ibyo akora arabizi. Niba umukobwa ibyo akora arabizi. Okay. Niba rwose udashoboye kuzirika umugabo wawe, ceceka njyewe ntunyitakane kuko umukobwa wanjye nta cyaha afite. Ibi bintu kaba ari imiriro. Ubu watangiye kwangiza abana b'abandi. Ariko Mari, uyu ntabwo ari umwana koko. Boroha niba bari kuganira se ubu urabona Niko shaka. Ariko mana ndahumaniwe koko. Ariko mushobore mumbwire munyirukane mu rugo rwanyu rwose nduvemo. Ibi bintu muri gusikorera mu rugo rwanje ni ibiki? Tuza ushyire umutima mu gitereko. Umwaka musha n'ibintu bisha. Ubu baye Ugu niko mwaka musha muri kunzanira aha ngaha. Cyakora ndagiye, reka nduvemo musigare muri dagadura. Ntabwo ibyo urimo mbizi. Ndagiye mwidagadure mu rugo rwanyu. Mukihererana ibintu byiza. Ejo bisi byakunda ko twongera. Ahubwo amagambo ni ugutaruka ibyo tubyihorera nta ndabipfa nawe nyirangirira aho ndarenya ubutumwa ari niwe nje kureba. Umumushyire se nawe? Nawe uje kumutwara? Uje kumujyana? Ariko mukama uri kubona hari akarunga nzanye kugenda mukururamo. Ndaranye ubutumwa. Ndaranye ubutumwa. Mana igira neza. Ndaranye ubutumwa. Karamizwa ingoyi igahambirwa vayo utamenye ko bukwe. Nani isoni. Uzaje uravuga nabi kuva mu gitondo ugeze Ndavuze ngo vayo. Itamenye ko bukwe gira vuba. Ihute se wimureba gutyo nkaho mutaziranye. Nyirama. Mwaramutse. Urahura. Maze agatsinda mukijijisha mukajya ntimuziranye. Uheruka mu muryango remezo se? Nherukayo ubwo nanjye kukubaza amakuru. Nuko ye y'umukobwa wawe. Amakuru se? Humura baraherukana ntago babatana. Na nijoro bari byagenze bite nukuri? Amakuru ubwo ni meza mu rugo. Na ya ntabire ejo bundi nagiye kuyibagarira. Yego ye. Ibijumba birimo biri kugenda. Wavuze ko umukobwa wawe agiye kumureba ukareka kucica hirya no Ariko hino. ndaranye ubutumwa. Ubu koko ntacyo wibwira? Abagabo aho basezeraniye niho bahurira. Ibyo wakoze ni ibiki? Nzamurera, nzatanga mitiweli, nzamugurira isabune n'amavuta nta mwera azagira, nzamugurira igikoma azashisha yeme, nzanzanzanzanza. Ubu ngubu uzi iyo umwana aherereye? Yacuritse umutsatsi yarwaye bwaki. Ese wamubona? Ntamubona. Ko nyine gufasha ntaho gufasha. Winkanurira. Nyine reka nkubwire dore ukuntu ibintu byagenze. Rata Mukamana mugore mwiza wanje ntaho naguhisha. Hari ukuntu umuntu avugaga ngo azaja arafasha abantu. Gufasha hari ubwo ari agahato koko, ku buryo waje kubwira umuntu ngo Ku buryo yabyimbye amatama. Yagutera mu rugo mu gitondo. Yabyimbye udutama, yacuritse imisatsi ntiwareba, kandi wari waramwishingiye. Ndi kubyemera ko nari naramwishingiye. None se niba byanze, nanjye uri kubona ibintu uri gukinga babiri, si ubizi ko uri gukinga babiri nawe? Ni ukujya kwishingira abahandi n'iwawe byakunaniye. Nibyo nanjye nyine ndi kumusobanura, ndi kumubwira ukuntu ibintu bimeze. Nose iyo uhakana, wowe uri kujya kwemera ibyo udashoboye kugira ngo Kandi none se uri kumva ntari kumuhakana? Ndanyubutu, nje ntabwo nabyemera. Umwana yabura nyina akabura na se, ibyo bibaho? Ngo.